Placide Kayumba ni umwe mu bagize asosiyasiyo ya Jambo iherereye mu gihugu cy'Ububiligi, wabyawe n'umugabo wakoze Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ku musozi wa Kabuye mu karere ka Gisagara. Kimwe n'abandi bagize uwo muryango, bakunze kwiyita abaharanira uburenganzira bwa muntu na demokarasi mu Rwanda, nyamara ahubwo ni abahakana bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Placide Kayumba aba muri asosiyasiyo ya Jambo igizwe n'abana bafite ababyeyi b'interahamwe zakoze zikanategura Jenoside yakorewe Abatutsi. Kayumba Placide akaba umwe mu bayishinze ndetse akaba nawe yarasigaranye umurage w'amateka mabi ya se, dore ko yiyemeje gutera ikirenge mu cye. Mu 1994, Dominique Ntawukuriryayo yari superefe w'icyahoze ari perefegitura ya Butare, ayoboye komine za Ndora, Muyaga, Kibayi, Muganza na Nyaruhengeri, aho yarebereraga ubwicanyi bwahaberaga. Muri 2010, se wa Kayumba ariwe Dominique Ntawukuriryayo ni umwe mu bahamwe n'ibyaha bya Jenoside, akatirwa imyaka 25 y'igifungo n'urukiko mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda rw'Arusha. Muri icyo gihe, hagati y'amatariki ya 21 na 25 Mata mu 1995, Abatutsi barenga 300 bagerageje gushaka guhunga bambuka bajya mu Burundi, ariko Interahamwe n'abasirikare ba XFR bahabwa amabwiriza na Ntawukuriryayo yo kubahagarika bwangu. Izo mpunzi zabujijwe guhunga zitegekwa kujya ku isoko rya Gisagara ryitwaga Gisagara Market, aho Ntawukuriryayo yategetse ko bajyanwa ku musozi wa Kabuye bizezwa ibinyoma ko bazahabwa uburinzi n'abasirikare, ahubwo icyo gihe yabohereje kwicwa by'agashinyaguro nk'uko abaharokoke babitangamo ubuhamya. Ku wa 26 Mata, abasirikare n'interahamwe zagose agasozi ka Kabuye batangira kuraswa, kuko ku wa 25 Mata Abatutsi barenga 300 barishwe. Uyu munsi umuhungu wa Ntawukuriryayo ari we Kayumba Placide ni umwe mu bahakana Jenoside yakorewe Abatutsi bibumbiye muri asosiyasiyo isakaza ubutumwa, inyandiko n'ibiganiro byuzuye ingengabitekerezo ya Jenoside. Ku rukuta rwe rwa Twitter, Kayumba abavugira se ashaka kwerekana ko ari umwere. Ibi yabivuze ubwo se yari agifungwa. Kayumba n'abandi babanaga mu ngirwamiryango y'abajenosideri bafite ingengabitekerezo ya Jenoside, harimo Ruhumuriza Mbonyumutwa, Natasha Abingeneye n'abandi, bahise bunga murye bamufasha gukwirakwiza ikinyoma. Umwe mu migambi bafite ni ugushyigikira ababyeyi babo no guhora bavuga ko nabo barokotse Jenoside. Ibyo byose ni ubushinyaguzi ku barokotse ubwicanyi bw'ababyeyi babo. Kuba Kayumba yarashinze asosiyasiyo ya Jambo ntibitangaje ku bamuzi benshi kandi batandukanye, kuko kuva kera Kayumba akiri muto yigiraga na Juwa, kuko niko kazi n'akagahimbano yari afite abitewe n'uko yigiraga umuntu uzi byose kandi akaba incakura. Ikindi kandi abamuzi babanye nawe mu iseminari ya Karubandi Butare bavuga ko yari yaratojwe kwanga Abatutsi kuva akiri muto cyane. Ibyo byose bigatuma abamuzi bahamya ko se ari umwarimu wigishije bigafata, kuko ibyo yigishije umuhungu we yarabikurikije maze yimika urwango muri we. Bamwe mu bo biganye mu ishuri bivugiye uburyo batakwibagirwa igihe Kayumba yigeze gushyira iterabwoba ku munyeshuri mugenzi we, akamujyana mu kigo cya gisirikare cya Ngoma bakamukorera iyicarubozo kubera ko yari avuze ko inkotanyi zisa neza. Ubundi bakavuga ko Kayumba yari azi gutandukanya hagati y'umuhutu n'umututsi kandi akwirebeye. Ibyo byose nibyo byamurangaga, gusa ikibabaje ni uko bivugwa ko nyina yari umututsi. Akiri n'umwana uri mu gihe cy'ingimbi yari umusore ushyigikira ubwicanyi bwakorerwaga Abatutsi mu myaka ya za 90. Nta byinshi bizwi ku buryo Kayumba yagiye mu Bubiligi, gusa ababyeyi be bageze mu Bufaransa muri 2001 basaba impapuro z'ubuhunzi. Muri 2014, ubwo Kayumba yari umuyobozi wa Jambo, yafashe urugendo yerekeza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ahagarariye iyi asosiyasiyo mu rwego rwo guhura n'abayobozi ba FDLR. Kayumba ntiyagiyeyo kubabuza gukomeza gukora ibikorwa bihungabanya umutekano w'u Rwanda, ahubwo yagiye kubabaza ubufasha asosiyasiyo ye yabaha bakakomeza ibikorwa by'iterabwoba. Kayumba Placide kandi yabaye umurwanashyaka wa FDU inkingi ya Victoire Ingabire, yagiye igaruka kenshi mu mitwe ikorana bya hafi n'indi mitwe y'iterabwoba igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda, harimo nka P5, RNC na FDLR.